ngira ngo nko ubibona hano na gahinda turababaye birumvikana kwera kumukinye umufana aba yaje nyine kuri imyitozo y'ikipe ye nsanze ntaba hari nari nsanzwe mbizi ko benshi bake batari buze ariko mu byukuri hari abahari nawe urabibona abasanzwe ntaba hari hari akabazo gato kabayeho gato ariko abayobozi barimo baragakemura barimo barakigaho mu byukuri ntago bishimishije ariko icyo nzi cyo nuko ubuyobozi bwa Kivu Sport bugomba kubikemura.